ariko mana njye ashima ukubakwa kwawe kuko utemeye kwako kanya birangira. Atari kubwa imana yacu nituba turi aha ngaha, atari imana yahabaye ahacu ntihabakibukwa, atari imana yahabaye twe nituba tukira abantu. Murabizi ko abadamu tutagiraga ijambo, ariko imana yaduhaye imana yacu ntihabicuba. Shimye imana yakoze ibi byose rero kuko atari imana yo mu ijuru simba mpagaze aha ngaha. Byari bikomeye mu buzima bwanjye, nahuye n'intambara zikomeye, nashatse umugabo byemewe n'amategeko, dutera igikumwe turasezerana muri kano karere ka Huye aho bita Ruhashya mu murenge wa Ruhashya mu kagari ka Karama. Umugabo ambera umugabo ukomeye, ankubita buri munsi arantoteza, sinagiraga ijambo mu rugo nk'umugore, nahoraga ndi ka kandi katagira ijambo. Mura n'ikibazo gikomeye, umugabo arantoteza mbure epfo mbura ruguru mbura uko nigira. Murabyumva, nashatse mpimbira 70 ariko ubu nisanze muri 40. Twasezeranye imbere y'Imana ari sheri nta kibazo, nezerewe mvuga ngo nanjye nahisemo umugabo usobanutse. Twarakundanye, twariye firingi, nanjye nkajya niyemera nti nijye ugezweho. Ariko sinkamenye ko inyuma yanjye ubwo manitse amaboko musinyira hari abandi bazabigenza ukundi. Kumwe uko dutera imbere mu buryo bw'umubiri, tugatera imbere mu rugo, ariko yijyanira hahandi. Nanjye ndi umugore wo mu cyaro wirwa mpinga nahirira amatungo, sinkamenya aho yagiye, navuga ngo umugabo yagiye mu kazi. Igihe cyarageze rero mpora mwinginga nti wambabariye, ukareka ibyo urimo tugakora, tukubaga urugo rukomeye, tukareka kwangiza imitungo abana bakabona ikibatunga. We ntabwo yabyumvise rero kuko yafashe ibintu byari mu rugo arabigurisha, agize ngo ndavuga arantema, ati jya gutegeka iby'iwanyu hano nta jambo hafite. Nari ntwite inda ifite amezi ane, ankubita umuhoro ubwo nirukira ku isi nayikubita hasi, ankubise uwa kabiri nirukira ku isi nayikubita hasi, ankubise uwa gatatu ngwana nayo, ayiwe ndapfa birarangira. Ariko mana njye ashima ukubakwa kwawe kuko utemeye kwako kanya birangira, kuko utemeye kwamva mu mwuka, kuko hari icyo wari waramvuze. Hayi mana data mu ijuru, nicyo mbwira inshuti n'abavandimwe, bana data bakundwa, ngo mujye musenga ibibasengesha bitaraza. Icyo gihe polisi yarahagobotse, ubwo baramufata baramujyana, nanjye bandana kwa muganga. Nashidutse nisanga ku Kabutare, ariko kuko Imana yahabaye yangiriye neza cyane yanda ntiyavamo. Ubwo baramufunze rero, abagore dukunda abagabo ntacyo mbahishe, aranyandikira buri munsi ari kuri gereza ku Karubanda, akansaba imbabazi buri munsi. Nanjye nkavuga ariko Mana uzabimbaza, reka mubabare. Nagiye no ku rukiko Iwoma, numva rwose sheri wanjye nimumubabarire ntazasubira, ni ukuri nubwo yantemye ndacyariho. Nkwite ndiragera hari afande agiye kumukubita mufata akaboko, buriya nabo baragowe. Ntihave winkubitira umugabo, hafi utamwica. Kubera iki? Kubera ko namukundaga. Ubwo igihe cyarageze rero tujya mu rukiko musabiye imbabazi, bari bamukatiye imyaka 2 n'igice bamuha amezi 5. Barambwiye ati ntabwo twamufungura ubundi tuzamuha igihe cyo kwiga. Aya mezi 5 yayarangije asanga ndi ku Kabutare maze kubyara, mbyara abana 2 b'impanga. Icyo gihe nabyaye bambaze kuko gahuru yari yitambitse, murabyumva, kubera cya kibazo cyo kwitura hasi. Ariko umugabo yaraje, nizera ko avuye kwiga, ngira ngo ngiye kujya mu buzima bwiza nk'umugore wizihiye umugabo. Nanjye niyemera ngo nabyaye Imana, nareba uko ngana, nkavuga nti buriya arankunda kurushaho, namwororoje pe. Ariko ntabwo ariko yabyakiriye, yaje ari mubi cyane, arambwiye ati umva nkubwiye, bamfunze nakwishe reka nkwice burundu. Yahise ankubita umujyi ari hamwe bambaze nikubita hasi. Byakurikiyeho simbizi, nashidutse nibona impamba. Ubwo rero nahise ngira ubwoba cyane, ndamuhunga mvuye kwa muganga. Ubwo ntagi
imitwe y'ibyumweru bibiri mfite abo bakurikira ubwo ni ukuvuga ngo ndi mu nzira n'abana bane nangira urugendo mpetse akana nteruye akandi ngenda mu ngo z'abantu nsabiriza mfite data na mama sindi mfubyi ariko satani iyo yakwihebesheje hari ishuri gucishamo ubwo igihe cyarageze rero nkajya ngenda ndara ku mbaraza z'abantu nasaba icumbi bakari inyuma ngo nta mafaranga mfite nkababwira ngo nzajya mbahingira akambwira ngo ntaho guhinga dufite ayi we nkikorera agasambi ku manywa yangu nkagenda ndira mbwira imana ni mama ko wari uzi ko ntazarera wampaye abana biki iyo umuntu ari mu kigeragezo atoteza imana kandi irengana ubwo icyo gihe cyarageze rero ubwo nza muri uno mujyi wa Butare hari benshi nagiye mbona bafunguriye ntimwari munzi ariko nge ndabaza niyo duhuye ndabamenya nubwo batamenya nkajya ngenda ku bipangu by'abantu nko mama umuntu agasohoka ati ni ibiki mama arareba uko mwetse akana nteruye akandi inzara yanyishe nasunitse igitambaro mu nda nta n'ikintu ngira cyo kwambara umwana yitumye hano undi yitumye hano nasabune nta kintu namba afite hakabaho umudamu usohoka akandeba risese ngo ntunyegere agasubira mu gipangu yikaraga akigendera akansiga aho ngaho nkahita nicara hasi nkarirana n'abana ubwo ngaheka abana nkaterwa undi nkagenda nagera ahandi nkakoma hakaza umuntu akambwira ati ni ibiki nkamubwira nti rwose byancanze akangirira neza akamfungurira ubwo nkaheka umwana nkaterura undi nakakabaho nkahe nkikorera nkagenda inzira yose nta hantu bita ishyanda mu kigaramo byari bikomeye nahuye n'ikibazo gikomeye ubwo noneho muri rya cumbi twacumbitsemo baje kunsohora basohora ntafite ahantu ho kuba byari bigoye icyo gihe cyarageze rero ndagenda njya gucumbika ahantu barambwira ngo hari Nyabingi ariko kubera ko nanga kuraza abana kongera kubaraza ku gasozi igikoko cyaratwirukankanye nkabona ntidupfuye naragiye njya muri ya nzu ndatabaza imbaraga z'imana ariko satani ntumugome narakora buri munsi mujye muba amaso ubwo twararyamye nijoro rero ngiye kubona mbona umwana aracuramye mbona undi atambitse hariya mbona undi yicuranguye hariya ngize ngo ndahaguruka ngo nsenge birango binanira gupfuka mara binanira kuvuga niyo mpamvu mbabwira ngo mujye musenga ibibasengesha bitaraza iyo uri mu mudamararo nta masengesho ukora uravuga uti ndaryagahanga ntacyo bimbwiye nushaka senga hari igihe kizagera ubura umwanya wo kubumbura umunwa nushaka kuwubumbura byange ujye usenga utabaze imana yo mu ijuru kuko hari igihe uzatungwa nayo wivomeye kera ubwo rero byararangiye muri iryo cumbi abantu bategereza ko dukingura baraheba baza kureba baje kureba basanga twahezemo hanyuma barakingura bahamagara abagaragu b'imana buriya nkunda abanyamasengesho cyane baraza baradusengera dutangira kugenda ndageza nkagenda nk'umwana wiga kugenda nshinga akaguru bikanga nshinga akaguru bikanga hasigaye nkatora akabando ngenda ncumbagurika ngera ku rusengero maze kugera ku rusengero barasengera hanyuma ku cyumweru gikurikiyeho rero nibwo nagiye gusenga afite umubabaro mwinshi cyane ntabaza imana yo mu ijuru ngo mana wampaye wo kuba nkarera abana banjye masanga uyu mugaragu w'imana atasi sinari muzi ni n'ubwa mbere nari mubonye ariko yaje nk'umusamariya w'impuhwe yaje nk'umusamariya w'impuhwe ariko njyewe siko mwita birenze umusamariya w'impuhwe mwita umubyeyi wanjye imana yampaye bwa kabiri kuko umubyeyi wawe ni we ukwitaho igihe cyose agahora ahangayikiye ubuzima bwawe agahora ashaka imibereho yawe ubwo yaraje asanga abandi barimo baritanga kugira ngo mbone icyo ndarira murabyumva byari bimeze nabi ahita avuga ati ubu ngiye kumushakira aho kuva imana ijye imuha umugisha ku manywa na nijoro ijye imurindira umuryango we kandi arambuye akaboko imana ijye igerayo hari indirimbo rero namuha imbere nkavuga ati ngo uyu muhate si ubusa ku mwami imana izamuhe imigisha muri iyi si kandi izamuhe n'inzira mu ijuru izamurindira umuryango kandi bene data inshuti bakundwa hari abantu benshi bacumbitse hari abantu bahangayitse ni ukuri nupfukama ukabwira imana ikibazo cyawe izakumva byari birushye biremereye nibaza aho kumva